isi habaho byinshi bitandukanye. Ibyo twumva mu buzima bwacu ntitubisobanukirwe, ariko bifite ubusobanuro bwimbitse ku bashaka kubimenya neza. Niyo mpamvu turi hano. Ese Enzo Ferrari, umwana w'umukene wifuza kuba umushoferi, mu mwaka w'1898 i Modena mu Butaliyani havukiye umwana utazasaza mu mateka. Enzo Ferrari yavukiye mu muryango uciriritse cyane. Se yari umukanishi usanzwe w'imodoka, akorera mu igaraje rito yari yarubatse mu muryango, adafite byinshi uretse umutima wo gukora. Yabagaho neza kubera ko rimwe na rimwe baryaga rimwe ku munsi. Bwari uburyo bubabaje cyane, kandi imyambaro yo ku ishuri ya Enzo yabaga ariyo yatiriye abandi, cyangwa se y'abandi bana bambaye imbere. Bwari ubuzima bugoye. Byagenze bite? Niye mpamvu tugomba kubibuka mu mateka? Tugane kuri Joyce Entertainment wirebere byinshi. Ikiganiro cyo nimenya. Ariko rero ubuzima bwe ntabwo bwari bworoshye. Afite imyaka 18 gusa, Enzo Ferrari yahuye n'agahinda gakomeye kamusigiye igikomere mu buzima bwe bwose. Yabuze abantu babiri bari inkingi za mwamba mu buzima bwe. Mwaka w'1916 icyorezo cy'imiterere y'imiyoboro y'ubuhumekero, cyangwa se mu ndimi z'amahanga bakita amapneumoni, cyahitanye se wa Enzo, Alfred Ferrari. Wari umutima w'urugo wamutoje gukunda imodoka. Mu gihe gito gikurikiyeho cyane, musaza we Alfred muto nawe yarapfuye azize indwara ya Spanish flu. Yari yarabaye icyorezo gikomeye muri icyo gihe. Ibyo byamusize wenyine, atagira icyerekezo mu buzima, ariko bituma arushaho gukomera no kwiyemeza ko azagera ku nzozi ze. Nubwo yari atakaje abantu b'ingenzi bamubaga hafi, ubwo yari agikomeje kwiga mu ishuri ry'ubugenge n'ubukanishi engineering, Enzo Ferrari yari afite inzozi zo kuzaba injeniyeri w'ibinyabiziga. Ariko uko imyaka yagendaga ishira, ubukene bw'umuryango n'ibibazo by'urupfu rwa se na musaza we byamuhatiriye guhagarika amasomo ye. Nibyo koko byari bigoye cyane. Nta bushobozi bwo kwishyura ishuri, nta n'umuntu wari uhari wo kumwishyurira, ariko byatumye yinjira mu gisirikare cy'Ubutaliyani mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi yose. Nyamara aho ntihamuhiriye. Mwaka w'1918 igihe yari akiri ku rugamba, yanduye indwara ya Spanish flu, icyorezo cyahitanye abantu benshi ku isi. Maze ajyanwa mu bitaro by'igisirikare, aho yamaze igihe kinini arwaye, bikarangira avuyemo adasoje n'inshingano ze. Iyi ndwara ntiyamwishe. Ubw'amahirwe iyi ndwara ntacigeze imutwara, ariko yamwambuye ibyiringiro byo gukomeza inzira yari arimo yo kuba umusirikare. Ubuzima bwe bwabaye nk'ubudafite intego. Nyuma y'intambara, Enzo yari atakigira aho aba, nta kazi, nta mushahara, nta n'icyizere cyo kubaho. Gusa nyuma yo kuva mu gisirikare, Enzo Ferrari yari akeneye akazi kugira ngo abashe kwiyubaka no gutangira ubuzima bushya. Yafashe icyemezo ajya i Turin, mu mujyi w'inganda, asaba akazi ku ruganda rukomeye rwa Fiat, ari narwo rwahatwaraga isoko rinini ry'imodoka mu Butaliyani. Yari yizeye ko ubushake bwe n'ubunararibonye yari afite mu bijyanye n'ibinyabiziga bishobora kumuhesha amahirwe, ariko ibyo yatekerezaga siko byagenze. Fiat yaramanze, imuha igisubizo kimukubita ku mutima, ariko Enzo ntiyemeye ko biba iherezo ry'ubuzima bwe. Yavuye i Turin afite agahinda mu mutima, ariko ijisho ry'ejo hazaza riracyaka. Ntiyacitse intege. Aho gucika intege, Enzo
yagiye gushaka akazi ku yandi makompanyi y'imodoka. Byahuriranye n'uko Siemens cyangwa se Construction Mechanische Naziel yari itangiye gukora imodoka zo mu marushanwa. Niho yabonye amahirwe yo kwicara ku ntebe y'imodoka bwa mbere nk'umushoferi w'amarushanwa, ariko ntibyagenze neza. Umwaka w'1919 nyuma yo kwangirwa na Fiat, aho gucika intege, Enzo Ferrari yakomeje gushakisha amahirwe. Yagiye mu yandi masosiyete y'imodoka, maze amahirwe aza kumusanga muri ya Siemens kompanyi yari itangiye kwinjira mu ruganda rwo gukora imodoka zo mu marushanwa. Aho niho koko Enzo yatangiriye kubona amahirwe yo kuba byagira icyo yigezeho mu buzima. Imodoka yari atwaye, nubwo twavuze ko bitagenze neza, ntabwo zari zujuje ubuziranenge, zapfaga hagati mu isiganwa, rimwe na rimwe akavunika. Yajyaga atsindwa kenshi, abandi bakamuseka bamufata nk'utazigera uw'umuhanga mu gutwara. Ariko iyo migeragezo ntiyamuhagaritse. Byabaye ishuri ryamutoje gukunda ibinyabiziga, atari nk'umushoferi gusa, ahubwo nk'uwifuza kuzakora no kuzubaka ibyo yifuza. Yaje kuba mu marushanwa mu mwaka w'1932 kubera urupfu rw'inshuti ze n'amarira y'umugore we utashakaga ko akomeza uwo murimo. Enzo Ferrari ntibyaje kumuhirwa kuko habaye ubugambanyi. Mu mwaka w'1929 Enzo yatangije ikipe yitwa Scuderia Ferrari, ariko atari uruganda, yari club ishyigikira abashoferi bafite imodoka za Alfa Romeo. Yabaye nk'umuyobozi wa tekinike, ariko ntiyari nyiri Ferrari nka brand. Mu mwaka w'1939 Ferrari na Alfa Romeo barashwanye, ndetse bumvikana ko Enzo atazigera akoresha izina Ferrari mu myaka iri imbere. Ibi nibyo byamwandagaje. Yari atakaje ikipe, izina n'amahirwe yo gutangira uruganda rwe byari nk'igihano. Byaratinze gato, ariko ntiyateshutse. Mu ibanga atangiza uruganda rwitwaga Auto Avio Costruzione mu mwaka w'1940. Yakoze imodoka ya mbere AAC 415, ariko intambara ya kabiri y'isi yose irayimwambura. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, igihugu cy'Ubutaliyani cyari cyasenyutse. Inganda zarahagurukaga buhoro buhoro, n'abantu benshi bari baratakaje byose, ariko Enzo Ferrari we yigeze arekura inzozi ze. Mu mwaka w'1947 yagarutse mu ruganda yari yarubatse mu ibanga aho i Maranello, maze akora imodoka ya mbere itwaye izina rye bwite Ferrari 125S. Iyo modoka yitabiriye isiganwa rya mbere, ariko iratsindwa. Ariko Enzo ntiyigeze acika intege. Mu isiganwa rya kabiri iyo modoka iratsinda, ishyira izina Ferrari ku rutonde rw'abatsinze bwa mbere. Kuva ubwo Ferrari yubatse uruganda rutari rw'imodoka gusa, ahubwo rwari rw'indangagaciro, imbaraga, umurava, ubunyangamugayo, no guha agaciro abakozi be n'abafatanyabikorwa, nko kubafata nk'abakozi basanzwe. Imodoka ze zabaye igisobanuro cy'umuvuduko, ubwiza n'ubuhanga. Yashoboye kubaka imodoka iruta izindi zose mu mateka y'isi. Ibuka ko Enzo Ferrari atigeze yiga kaminuza, nta cyangombwa cy'amashuri menshi yari afite. Yize ubuzima mu buryo bw'umwihariko binyuze mu gutsindwa, kwangwa no kwihangana. Uyu mugabo wanzwe na Fiat, agasubizwa inyuma n'inganda z'imodoka zamenye amahirwe, watsinzwe nk'umushoferi mu isiganwa, agasekwa n'abandi, ndetse akaza no kugambanirwa n'amakompanyi yari yarihaye imyaka ye, ubwitange n'imbaraga ze zose.
niwe washinze Ferrari, izina ryaje kuba ikirangirire ku isi yose. Ntiyari afite ibyangombwa by'amashuri, ariko yari afite ikintu gikomeye abenshi badafite: icyerekezo kidacogora. Enzo Ferrari yapfuye mu mwaka w'1880 afite imyaka 90, ariko izina rye ntiryigeze ripfa. Ferrari yatsinzwe amarushanwa arenga 230 F1, inashyiraho amateka mu biciro by'imodoka zihenze cyane ku isi. Inzozi z'umwana w'umukene zo gukora imodoka nziza zabaye impamo. Ubu uruganda Ferrari si uruganda rw'imodoka zisanzwe, ni umuco, ni indoto, ni ishema. Nirugurisha imodoka kuri buri wese, ni rwo guhitiramo umukiriya. Kugira Ferrari zo kugira imodoka ni uguhabwa icyubahiro cyo kuyitunga. Enzo Ferrari yasize ikintu cy'agaciro, atubwira ko kugira inzozi bidahagije, ugomba no kuzikorera ukanazirengera. Niba wifuza kumenya byinshi kuri Ferrari n'uburyo ikora, impamvu ibaho, uko yabaye ibihe byose, kandi n'uburyo itagurwa na buri wese, ntuzacikwe n'igice gikurikira kuri Joe West Entertainment. Kora subscribe ndetse na comment niba hari icyo ushaka kutubwira. Yari Ishimwe Joel, ndabashimiye.